Ibihe byiza abanyarwanda abanyarwanda kazi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maisha marefu. Hari umuntu wigeze kuvuga ati ntuzaguriza inshuti yawe ngo ntuzayiguriza amafaranga ngo kuko bizarangira ayo mafaranga uyabuze ngo nayo kandi iyo nshuti ukayibura bityo ukabuhombye kabiri. Hari n'uwigeze kuvuga ati mbere yo kuguriza inshuti yawe uzabanza uvuge bayi kuko bishobora kuba ari iherezo ry'ubucuti bwanyu. Ibi bavuze ariko ntabwo ariko biba bikwiye kugenda, ahubwo ikiriho ni ukwenda hari abantu bahemuka bikarangira inshuti wizeye ari iguhemukiye amafaranga runaka agashyira iherezo ku bucuti mwubatse igihe. Hari n'intyoza mu bashoramari yabayeho uyitwa John D. Rockefeller yigeze gukebura abantu babwira uko batagomba gushinga business bubakiye ku bucuti, aho yavuze yuko ubucuti ariyo fondasiyo mbi ya business ibaho, kandi avuga yuko ubucuti bwubakiye kuri business ari bwiza cyane kuruta business yubakiye ku bucuti. Ibi tubigarutseho tugarutse kuri kuvugwa kuri King James ndetse n'uwahoze ari inshuti y'akadasohoka witwa Pastor Blaise Ntezimana, umushinja ko yamuhaye amafaranga ariko kumwishyura bikaba byaragoranye, akaba yatabaje ubufasha kugira ngo arenganurwe. Uyu Pastor Blaise Ntezimana aba mu gihugu cya Suwede, akaba yanditse ku rubuga rwa X agaragaza yuko mu mwaka 2021 y'amafaranga King James kugira ngo bakore umushinga w'uruganda rwa kawunga ngo ayo mafaranga yamuhaye yagujije muri banki muri Suwede, gusa ngo biza kurangira King James atamwishyuye bagenda siragira mu bavoka no mu nzego ashaka ubufasha ngo ariko King James akanga kumwishyura nubwo yemera yuko amufitiye ideni, akaba yitabaje nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kugira ngo amurenganure. Iki kibazo minisitiri w'urubyiruko nawe yahise akizamo ahita agaragaza yuko yavuganye na King James ndetse avugana n'uyu Pastor Blaise Ntezimana, aho yagaragaje yuko Blaise yahaye King James amafaranga 30,000 by'amadolari, ubwo ni miliyoni zisaga 38 z'amafaranga y'u Rwanda, ngo yarayamuhaye kugira ngo bakorane business barayikora ariko birangira ihombye. Ubwo rero gukemura ikibazo mu bucuti byarananiranye, hakaba hagomba kwitabazwa inkiko kugira ngo ikibazo kirangire. King James n'uyu Blaise bahoze ari inshuti z'akadasohoka, dore ko no mu guhana aya mafaranga nta kontara bagiranye, mbega kuko bari inshuti zikomeye ntabwo byari ngombwa ko birwa basinya kontara, bumvaga yuko ubucuti bwabo buhagije ko nta cyabatandukanya. Gusa ariko biza kurangira hajemo ibibazo, ubucuti bwatumye bahana ayo mafaranga angana gutyo ubuza kunanirana ko bakemura ikibazo cyajemo hagati. Kandi no mu bihe bitandukanye bagiye bapostingana, King James yifuriza Blaise isabukuru nziza, uyu Blaise aposting ibihangano bya King James, mbega bari inshuti z'akadasohoka. Ikibazo cyabaye hagati yabo rero n'abandi bose cyababaho, tukaba tugiye kurera hamwe rero igisa nk'ikosa bakoze cyangwa se impamvu ubutagomba gushinga business uyifatanyije n'inshuti yawe cyangwa mwanabifatanya ntimuze kuzanamo ubucuti, mukaba munabyiteze yuko ubwo bucuti bushobora kurangira cyangwa se mwajya mu kazi ubucuti bukarangira ibyo bucuti bikaza ku ruhande. Impamvu ya mbere rero nuko mu bucuti burya nta muyobozi burimo, mwese muba muri bamwe, buri umwe aba ari nka mugenzi we, ariko muri business aba agomba kubonekamo umuyobozi, bityo rero mushobora kuba muri inshuti ariko mukazapfa kuba umwe ashaka kuba umuyobozi undi agomba kuba umuyoborwa, bityo rero gushinga business ngo nuko umuntu muri inshuti ibyo bindi mutabitekerejeho hari igihe byaza kurangira byose mu bihombye. Ikintu cya kabiri ni uko inshuti nziza burya bitavuze yuko uwo muntu azavamo umufatanyabikorwa mwiza, umuntu ashaka kuba rwose ari umuntu mwiza umwizera cyane, ariko rero mwagera mu mafaranga ibintu bigahinduka ukabona uburyo yitwara mu mafaranga biratandukanye, kuko utigeze umubona wenda yikubira inyungu ze bwite ngo abe wenda yanyanganya abandi.
bityo rero kuba umuntu ngo muri inshuti ntabwo bivuze yuko wenda uwo muntu ari umwizerwa cyangwa se wenda ngo atakugambanira kuko na Yudi intumwa ya Yezu byarangiye amugambaniye. Rero n'inshuti yawe kumva ngo nuko muri inshuti iyo abantu bageze mu mafaranga babukundi, bityo rero nushinga business ufatanyije n'inshuti yawe cyangwa se umuvandimwe wawe, icyo kintu uzakiteho ubije mubizi. Imbogamizi ya gatatu yo gushinga business n'inshuti yawe nuko mushobora kuba muri inshuti ariko mufite intego zitandukanye. Kuba muri inshuti mushobora kuganira ibintu bitandukanye, mukaganira imishinga itandukanye, mukumva hari byinshi muhuza, mukemeza ko mugomba gushinga business runaka, ariko ku rundi ruhande buri wese afite intego ze, buri wese afite icyerekezo gitandukanye n'icyundi, kandi mu mugiye gushinga umushinga bizatuma muhuza intekerezo zimwe mukagira icyerekezo kimwe. Hari ubwo rero biza kurangira umwe wenda ari uri muri icyo cyerekezo undi wenda atakirimo, bikaba byatuma bwa bucuti burangira ndetse niyo business mufatanyije ihomba. Ikintu cya kane rero kibi cyo kuba wagirana business n'inshuti yawe nuko business irangiye akenshi n'ubucuti bwanyu uhita burangira. Business ishobora kurangira kubera impamvu zitandukanye, yaba kubera impamvu mwembi mutagizemo uruhare, ariko bishobora no kuba kubera umwe muri mwe. Iyo bibaye rero kubera umwe muri mwe, hakaba hazamo wenda no kwitana ba mwana, umwe ati niwe wateye igihombo, undi atoye urambeshyera ni wowe ahubwo. Hari ubwo mama utarashyizemo imbaraga zingana, hari uwashyizemo ubushobozi bwinshi, hari uwashyizemo ubwenge cyangwa se imbaraga nyinshi, bikaza kurangira rero habayeho gutongana cyangwa se akagira uvuga turiya niwe wanteje igihombo, ubwo bikaza kurangira na bwa bucuti buhise burangira. Ikintu cya gatanu kibiro cyo gufatanya business n'inshuti yawe ni ikibazo kiba mu gutangira mu gushaka igishoro. Ushobora kuba muri inshuti umwe afite amafaranga undi atayafite, bikarangira byose mubona ari ugufatanya, ati zana ayo ufite nanjye ndaza nayo mfite, wenda umwe bikarangira nta n'icyo ashoye, ariko mu gihe cy'inyungu ugasanga ahubwo utarashoye ari ushaka kubona inyungu nyinshi. Nkuko twanabivuze buryo bigeze ku mafaranga abantu barahinduka, wa muntu abona agatita ku mafaranga ukabona ariwe inshuti nziza yo kwizera, hari ubwo rwose yabona amafaranga akaguhinduka ukibaza utundi yari uyu cyangwa se yarihishaga. Bityo rero hari ubwo wagendera mu bucuti bikazarangira bibaye ibibazo. Ikindi kandi hari igihe abantu batangira business ngo nuko ari inshuti ntibasinyana amasezerano, nta masezerano y'imikoranire, ibintu byose biri mu kirere, bikazarangira byarabaye ibibazo nta n'umurongo wo kubikemura, byose bikazarangira bibaye amatiku. Ikintu cya gatandatu kibi cyo gufatanya business n'inshuti yawe ni ukubura inararibonye mu kazi kanyu. Hari igihe mwumva muri inshuti wenda kandi inshuti burya zirizerana, ukumva inshuti yawe ari umuntu ukomeye, bikarangira muyobowe n'amarangamutima mukibagirwa yuko mugiye guhangana ku isoko hanze, business yanyu rero ikazabura inararibonye, ugasanga ibintu byose byabaye ubucuti bishingiye mu kirere, bikarangira umushinga wanyu uhombye. Ikintu cya karindwi kibi cyo gushingana business n'inshuti yawe nuko akenshi nta masezerano mugirana. Mu gutangira hari igihe muvuga ngo muri inshuti nta cyabatandukanya, mukumva wenda bitari na ngombwa ko mwagirana amasezerano y'imikoranire, nta articles of association mufite, ntimushyiraho amategeko shingiro ya business yanyu, bikazarangira bibaye ngombwa ko ayo mategeko shingiro akora kandi mutarayatoye, uko bikazarangira bibaye intonganya, yewe hakaba habamo no kuvutsanya ubuzima, hakaba habamo kugambana. Icyo uko wavuga ngo umuntu ni inshuti yawe niyo mwashingana business, muzagirana amasezerano n'imikoranire, mugira amategeko shingiro ku buryo ibizaba byose muzamufite uko muzabikemura kandi mwaranateganyije umurongo bigomba kuzakemukamo. Impamvu ya munani igaragaza yuko atari byiza gushingana business n'inshuti yawe ni uko hari ibibazo bwite byarangiza business yanyu. Nkuko John D. Rockefeller yabigaragaje, yavuze ko business yubakiye ku bucuti nta kigenda cyayo, bityo rero hari igihe ubwo bucuti bwanyu bwazamo ibibazo
kandi ariyo fondasiyo ya business yanyu. Ubwo business ibiri mu manga ubwo ibirangiye. Impamvu ya cyenda igaragaza impamvu atari byiza gushingana business n'inshuti yawe ni uko hari igihe bigora gufata imyanzuro ikarishye. Muri business nta mikino kandi no mu bintu byinshi burya nta mikino. Rero ko umuntu ari inshuti yawe hari igihe uba uri kumucyaha ukaba uri kumuhana wihanikiriye. Kudahana umuntu kandi ntabwo bituma amakosa yakoze atagira ingaruka. Ubwo rero kuba inshuti yawe yakora amakosa ariko ukarenzaho ngo nuko ari inshuti yawe ubwo birangira business yanyu bigendeyemo kandi amaherezo n'ubundi muhombye kubera amakosa umuntu yakoze n'ubundi hari igihe byazarangira nabwa bucuti bwanyu burangiye. Indi mpamvu igaragaza yuko atari byiza gushingana business n'inshuti yawe nuko ubucuti bwivanga n'akazi. Mu bucuti ibintu byose aba ari ubworoherane, ibintu byose ari ubwumvikane, hagira ibifa, hagira ibigenda gute, hazamo kwihanganirana. Ariko iyo bije muri business ubwo business niyihahombera. Ubwo rero ubucuti bwivanze na business, business niyo yononekara bikarangira irangiye. Ubwo mukamurahombye bikaba byanatuma n'ubucuti bwanyu burangira. Indi mpamvu rero ni uko hari abantu bahinduka iyo babonye amafaranga. Uwo wabonaga nk'inshuti nziza mwabona inyungu ukabona abaye undi wundi akaba yanahitana ubuzima bwawe. Bityo rero kuba wizera umuntu ngo nuko ari inshuti yawe utarigeze umubona uko yitwara ku mafaranga, utarigeze umubona agira kamere yarakaye, kuko mu bucuti hari igihe muba mutarakaranya ibintu byose mwihangana mukarenzaho. Rero iyo kamere bigeze ku mafaranga hari igihe imufata uwabonaga ari nta mukabona abaye ikirura. Ubwo rero uhita utungurwa ukaburahombye ugahomba n'uwo wita inshuti yawe. Ibi rero ni bimwe mu bigaragaza impamvu atari byiza gushingana business n'inshuti yawe cyangwa se kuba wenda wamuhana amafaranga y'umurengera mudafitanye wenda amasezerano. Bikagaragaza impamvu nubwo yaba ari inshuti yawe mushobora kugirana amasezerano naho ubundi wiringiye ubucuti. Uwari inshuti yava mu mwanzu ukomeye ibintu bikakurenga. Nibitwa garukaho rero mwakoze kumva iki kiganiro.